Hello, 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 squad! It's your girl Nikki, hashtag Nikki Loves All. Welcome and welcome back to my YouTube channel. Niru Mushashano, Waikaze, Muriango Mugari, Wa Loves All Squad, Pa Muriango Hora, Uri on point. Rero, ndabiziko abenshi muzanywe niriya thumbnail, iriya photo, iri kuri profile ya video, guys. This is insane. Like, nanjye ntabwo ndi kubyumva. Wumve ko ubwo nagiye gukaraba mu mutwe muri salon n'abantu bavuye muri salon bose bavuga ngo uyu musatsi ntabwo ari uwawe, uyu musatsi ntabwo ari wa wundi umaze icyumweru tudefrije. Muribuka ko sinzi niba warabonye video yanjye yo kuri anniversaire nashyizemo uko nagiye muri salon nkagenda nzi ko ndi busanga umusatsi wanjye wakuze, nagerayo nkaba disappointed nyuma y'amezi angana nari maze ntadefriza. And ibyo bintu byatumye ngenda kuri internet ndashakisha research ngira gute navuga tuye umusatsi ngomba kuwushakira igisubizo. Murabizi rero ko Nikki Loves All ikintu ashyizeho umutima ntabwo cyamunanira, kandi ni umuntu uwo ari we wese ikintu cyose ugishyizemo umutima ntakabuza ukibonera igisubizo. Guys, rero natinze mu magambo, igisubizo cyabonetse, igisubizo umva guys, namwe murabyibonera. Sinzi niba warabonye video, muribuka ko bamaze kundefriza umusatsi wagera nkanga, ariko guys, this is too much. Nanjye ntabwo ndi kwimenyera, iri ni ibiki, like what's going on? So yeah, anyway, rero ndagusaba mbere yo kukwereka ibanga nkoresha, ibanga cyangwa nakoresheje muri iyi minsi irindwi ishize, umusatsi wanjye ukaba ubyimbye umeze gutya usa n'umukara. Guys, sinzi niba muri kubibona, ubundi umusatsi wanjye ufite ibara rijya kumera nka shokora, ariko noneho ndabona urasa neza pe, nanjye ntabwo ndimo ndihaga. So yeah, rero ndagusaba ukore subscribe, ni akantu k'umutuku kanditseho subscribe mu cyongereza cyangwa sabune mu gifaransa, ugakandaho ugahora updated igihe cyose na uploadinze video nshyashya, cyane ko buri munsi mba mbafitiye utuntu dushyashya. Iyo niyo ntego twihaye muri 2020 Last Square. So yeah, ibanga rero ntarindi ni amazi y'umuceri. Anyway, rero amazi y'umuceri ni iyo navuga ko uwo muti cyangwa se iyo vitamine ituruka, niho originalite yayo ni muri China, mu gace bita Yao. Ako gace rero kama abadamu benshi, and ni n'ibintu byabayeho byahozeho ngo umuco watangiye hashize imyaka igihumbi irenga. Ndabwo bafite ukuntu bategura amazi y'umuceri, noneho bakajya bayakarabya umusatsi wabo. You guys, ndaza no kweseramo hano agafoto mbereke ukuntu harimo hano bafite imisatsi igera ku birenge igakweta ukagira nk'iri ifite nka metero ebyiri. So ya abo rero navuga ko ari nk'abo bentrodusinze icyo kintu cy'amazi y'umuceri muri iyi monde nyine moderne. Ni ibintu rero bikorwa n'abantu benshi, ahubwo nakoraga za research nagiye mbona ku internet nka YouTube, abenshi ari abantu bafite imisatsi ya natirere cyangwa se abazungu bafite imisatsi yabo karemano, narwaye grippe yabo karemano, naribona ukuntu umusatsi wabo ukura. You guys, I was so impressed, ndavuga ati ibi bintu nanjye ngomba kubitrying. Ibi bintu rero nabikoze Lavender nibwo natangiye, uyu munsi turi Lavender, donc hasigaje iminsi irindwi mbikora, nka spraying amazi mu mutwe, narangiza nkayarekeramo akuma ejo bugacya nkongeramo andi, gutyo gutyo iminsi irindwi irashize. And tutarenze no gukora ibipimo, kuko n'ibipimo ndabibereka guys, ni ibintu byigaragaza niba warabonye umusatsi wanjye mbere mvuye muri salon ukabona n'ubungubu ntabwo ibyumweru bibiri bishize. It's mad, it's insane. Anyway, mbanje kubiyesikizaho rwose, nimuze kubona ibintu by'imyiryo irenze hano, I can't help like birarenze. Anyway, tudatinze rero ukora amazi uyakora, ufata umuceri ukabanza ukawuronga neza, donc wakoresha umuceri uwo ari wese ufite mu rugo, wamara kuwuronga amazi ya mbere amezi kabiri, warangiza ukawushyira muri gacupa. Njye nakoresheje kano gacupa kavuyemo mayoneze, njyewe sinzi niba mumaze kumenya nkunda utuntu pe, ku buryo n'ibicupa bya mayoneze ndabika ibintu byose usanga nabibitse, kandi ikintu cyose iyo nkibitse uko byenda kose fandofa sanga nkiboneye umumaro, kandi nta handi hantu ari gukura ikintu kimeze nkacyo. So
nibaza ko utwo ni utuntu twako sinzi niba akantu k'ubugugu mwatanyigiraho I don't know anyway warangiza rero ayo mazi ukayabika ahantu hijimye ukatundikira ahantu hijimye kuri counter nge niho ayanjye nayateretse nyamaza amasaha 24 donc ayo masaha 24 aya mazi aba yamaze gufata za ntungamubiri cyangwa sinzi niba nazuye intungamubiri za vitamine kuko muceri habamo za ama antioxidant habamo za acide amino n'ibindi bituma umusatsi ukura cyane kuza umusatsi donc aba ari ama proteine aya yanda atuma utwenge utw'umubiri dufunguka andana umubiri umusatsi noneho ukabona aho ukurira donc You guys, njyewe ubu ni ubuhamya natanga, njyewe ntaragerageza ikintu, nanjye meze nka Thomas nemera mbonye, ariko I was impressed and this is something nzakomeza gukora, like it's not like nzajya mbikora buri munsi ariko nko mu kwezi byibura nzafata nk'icyumweru cyangwa iminsi itatu, nkore iyo proteine kuko nabonye ko it's bomb like it's a umba ni tiweri. So mu gutangira rero ndatangira amazi y'umuceri nkayashyira mu gacupa ga sprayinga donc ushobora gukoresha ko ufite kose narangiza nkashyiramo tea tree oil yica wa muhumuro mubi uba uri mu mazi y'umuceri kuko abahumura nabi yamaze igihe kinini nkashyiramo utonyanga 10 ushobora gukoresha ibishishwa by'indimu cyangwa se bya orange nabyo byica iyo mpumuro umusatsi wanjye rero nahangaha wageraga you guys uyu mupira w'umweru niyo metero yacu tujye gukoresha donc fata umusatsi umwe w'inyuma donc kugira ngo abe ari wo nzapimiraho so yeah ndangije na crayon trasa aho umusatsi ugarukira donc iyi ngiyi izabayo nka metero uzadupimiraho aho umusatsi uzaba ugeze so genda rero mfata ama espace umusatsi muke narangiza nka sprayinga ku ntangiriro y'umusatsi no kuvuga umusatsi utereye ku mubiri kuko icyo dushaka cyane urabona ko nshyizemo n'amazi agasatsi kanyuma kagarukira kuri wa murongo donc icyo ukora umakinga sure yuko ugiye ucamo umusatsi wawe ibice warangiza ukajya sprayinga igice kimwe icyo gice umaze gusprayinga ukagifunga gatuta kugira ngo niba se wiriwe mu rugo cyangwa se nimugoroba ugeze mu rugo umusatsi wawe uze kubona umwanya wo kuma vuba donc ibituta bidufasha kumisha umusatsi ukajya sprayinga ukamakinga sure yuko wagejeje aho umusatsi utereye kugira ngo ubone uko umasa kuko iyi proteine ni proteine ikuza umusatsi donc kandi kugira ngo umusatsi ukure nuko uba wakoze ku ndiba yawo aho utereye donc amazi rero asigaye nkayamanura ku musatsi wundi donc narangiza nkafunga twadututa nababwiraga you guys nta bintu bihambaye juste no gusprayinga amazi mu mutwe ukayanogerezamo neza umusatsi utereye warangiza ukabireka bikuma ntago ukaraba mu mutwe donc ubirekera mu mutwe umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane wa gatanu wa gatandatu wa karindwi ukaraba ku munsi wa munani ikintu naromatse nko ku munsi wa mbere ubwo na sprayinze amazi gusa ariko byageze nimugoroba umusatsi wakanyaraye donc umunsi wa kabiri nakoresheje coconut oil kugira ngo noneho wa musatsi wacu udakanyarara cyane ukaba waza gucika mu ntuzi donc urabona ko ubu ngubu yari 22 z'ukwa karindwi so yeah coconut oil rero ngiyi yo niyo yamfashije kugira ngo nkipinga umusatsi wacu ufitemo amavuta udacika kuko ibyo wakora byose umusatsi wawe udafite amavuta uravunika donc uburimo uraruhira ubusa hariya hasi rero kuko kututa dukunda gufunguka nashyiragaho utubano kugira ngo gise nk'igifata kimare umunsi wose kitafungutse so yeah let's get started
This is what you came for. Lightning strikes every time she moves. And everybody's watching her, but she's looking at you. Ooh, ooh, you. Treatment rero irarangiye iminsi irindwi irarangiye uyu munsi turi ku munsi wa karindwi none turi ku munsi wa munani donc turi le 29 natangiye le 21 atari le 22 guys nabibonye ko uko natangiye nuko narangije donc this is something na recommendinga umuntu wese ufite ikibazo wenda cya hair loss cyangwa se kuba umusatsi waragwingiye utava ahuri. You guys, iki ni ikintu natangaho ubuhamya, ubikore gusa ubigerageze iminsi irindwi uzaga kuma feedback ko it's mad. Anyway, so yeah, tumaze gushyiramo rero ka gapira kacu karahagorewe. It's time to measure. Like I'm super duper excited. Kuno na mejarenze hano. Mureka ko nafashe agasatsi kamwe k'inyuma and then ndagakurura. Akuak, you guy. Akuak. Is he healthy? Reba umusatsi ahantu ugera like donc nyitangira ko mwabibonye nari ndi hano ku munsi wa gatatu wari wakoze ugeze aha none reba ahantu umusatsi ugeze. Like this is mad. This is mad. Just kwa nyuma reba aho tugarukira. Like what? Big Ningi. Ngiyi aho natangiriye turahongeze. This is mad. This is mad. It's not even a joke. Ubu se koko. Results is on your nails, and yeah, Gorero, and you shall be trying a recipe. Good luck. Let me know how it goes. Muri comment section, no matter who you're trying, uzagaruke utubwire se uduhamya bwawe se byarakunze ese wabonye result imeze gute ese ushobora no kuba wafata ifoto ukanataginga Nikki Lifestyle kuri Instagram. Kubantu bafite Instagram yanjye so yeah kugira ngo turusheho kwigira beza kuruta uko twari tumeze and yeah ubu njyewe hagwa abantu tuzahura mu minsi iri imbere mu minsi igiye kuza no kujya umurangira oh urahamagaye. So yeah guys, thank you so much for watching. My like niba wakunze iyi content nabagejejeho kugira ngo video irushe kugera ku bantu benshi yagirira akamaro.
murabizi ndabakunda cyane muri abantu banjye. Until next time, be safe, bye.